Tumanana doye habari. Muri business size arayafite. Ariko ahemba bakininu mutoza arayafite. Mu gikombe cy'ubutwari bimeze bite? Komeza itayi. Miliyoni 6 zizahabwa ikipe izaba ya mbere. Gyamaza bihanze. Ni za Rayon ni za Peri. Iya kabiri za police. Usanze yo sinzi. Ako musanze. Ariko ikintu abantu bakomeza kwibeshya. Cyabaye ngo bakosubira inyuma kureba urutonde. Yego. Abantu basuko musanze ari yakabije ku rutonde rwa champion. Cyane. Niko basa. Kuki benshi bavuga ni police? Abantu kivuga ni police. Oya abantu basuko ari musanze. Ni musanze. Byinshi nabonye bavuga police. Eh, hey, oya ni musanze. Ni ukuvuga ngo sinzi uburyo babikoze. Ubundi iya mbere ntabwo ikina ni iya kabiri. Ikina ni iya kane. Iya mbere ki? Burya ni iya kane ntabwo ari byo. Ni byo ni iya gatatu. Ikina ni iya gatatu. Iya kabiri gakina ni iya kane. Kuko iya mbere ikina ni iya kane, iya kane birushwa cyane. Icyo bisobanura. Apenas Rayon ntizanahura n'ubusanzwe ntabwo bishoboka. Ku ikubitiro. Ariko buriya ape yagomba gukina niya gatatu police yego iya kabiri Musanze igakina na Rayon ariko kuki rero bitakurikijwe impamvu bitakurikijwe nuko buri rushanwa rigira amategeko yaryo ndumva bari n'uburyo babisobanura ko na mbere twa tusko buri rushanwa rigira amategeko yaryo ariko icyo kazunga avuze usanga ari amategeko hani nahurirwamo na FIFA n'abanyamuryango ba FIFA ba CAF kuko iya mbere ya kane Champions League n'ibindi bitandukanye ariko iri turushanwa kugira ngo bigire abantu kugira ngo bigire mu balance kugira kane bayoroshye kenshi nibyo ureka kuvuga ngo yirwa ku mwanya wa kane ya kane nk'ubu musanzwe ariko kimwe mu bintu umuntu cyagende ura kibuze kazu nkurikije uko abanyiriri rushanwa bariteguye kandi rwose turi bari inyuma nta kibazo barashaka ko Rayon na Peres ihurira finali ariko none icyo ngo nagutangariza none hatunazinjemo match update zihari kazu ndimo ndabona ikipe bita Peri Football Club kuri finale ariko undi bazahura sindamubona neza ni umone zanje Rayon Sports kazo umone zanje ni murera reka mbanze nanga mafu Rayon Sports police na tujye match kuri match twigire kuri match kuri match none usesengure reka mero usesengure reka mbanze nanga mafu reka kure kure pia na Musanze kure pia na Nyamusanze Musanze yagaze neza bameze neza bakinyi bose bakaniye kuri ape nuko bazongana bingana bakaniye Trump yababwiye ngo Trump yabwiye abakinnyi ba Musanze nibaze batabwiye ngo yababwiye ngo nta faranga nkeneye agaciro kana tanze nako sanda yatanze na transport ba miliyoni yo kwitabira na kwitegurira hano icya kabiri iyi mikino ngo zakinwa n'abakinnyi bafite lisansi bagiye bafite ama lisansi babihindiye gute sibyo kandi oya mategeko ayo turaza kubigeraho hanyuma barababwira kazu n'abakinnyi bafite lisansi kazu bababwiye ngo usimbuza ni batanu Trump yababwiye ngo nimutwara ibyangombwa ntarabibona na sanda turabigeraho yarabibonye bababwiye ngo Musanze yababwiye ngo ikintu cyose gishoboka Trump yababwiye ngo mutware igikombe buri muntu umwemereye inoti itari hasi yasenye arabatumye bigoye hanyuma ashaka ko bigabanira Musanze irahaguruka kwa irahaguruka ejo kuwa gatandatu rarari Kigali 600 kwa bahari bye bye eh hanyuma y'urugendo no ishorongi rero ngendongera nenge ndashima ariko nananenge era mugushima ariko reka rekomera amakuru meza abafana ba reka mbibwira abafana ba IPR babyumve cyane amakuru meza y'indani y'ukuri ya pera abantu bazajya bayumva hano kubera ko kazungu Clever hari azajya duha kazungu yatabonye bajye kuri website ayo batabonye Claire abajije ku mugambo nyamara social media rwose ziba zivira ayandi nzajye nyashaka nanye nzajye mba ndishyuruye ari ukuntu ntuma yo kamerika gwayo mu myitozo aho hafi cyane mu myitozo amakuru meza mbwira abafana ba Pere naya ngaye mbere yuko kazungu yanariza na kanyizo na Kitimana Salomon Benjamin yatangiye imyitozo bamwita banga erega buraho ni Salomon wa kabiri eh yatangiye icyo bita imyitozo umuntu bita apamu asongwe harya ni asomboye ni asongwe bemol asongwe bemol asongwe bemol yatangiye imyitozo amahitamo na ya serifurushi indi nkuru nziza kazungu yarabikomoje yitwa Sanda Sulei ameze neza ibyangombwa arabibonye kazu amahitamo ya serifurushi ni azavuga ngo onesha mashabiki wa IPR kama uko ta Froje akora rotation Froje numubwire ngo Froje numubwire ngo kanaka ibi nibi niba bavuze tikanaka shaka kuba rushye itimo zo mu Rwanda ko arazitera kandi agenda yazitera kandi atuna ya no wangu ubinjeme birashoka ko ruzakina iki gikombe ko yagize umwanya munini cyane wo kuruhuka yarafite makara ibyo itimo yarafite ukabona kizemo kimvura injeme akavuga toke ngenda kino gikombe nagiye abinjeme wa mugani
Nibivuze ngo yashyize Claude hanze ryo mugabo twese turi kanga na Ramazan n'arabaruhura n'abarafinda twese agenda hindura hindura eh agera rotation zitegura batarashini cyane ariko ndabye njye ba rotation ndazikunda ngo match ya Guardiola zamuri bagera rotation niyo mpamvu tana predicting 11 wa pe zaburiza kina abakinyi batakinye cyane wenda finali bihinduka ariko ubasanda byanga bikora niyo bazakina n'umuntu niba afite byangombwa yagakinye ubundi na babinje antagwa habari ko yabibonye oya standard muzi ibyangombwa birahari amuhitamo no amumwanya rero kazungu se byari yatubwiye ko ari cyangombwa byo muri CITC zaburaga zarabonetse namenya makuru mva n'icyoro nyiko zabonetse hanyuma icyo nenga niki ndakivuga nemenye kazungu ubutumwa bungerezeyo barakumva ikipe ya mbere tuzi ko ifite ibikombe byinshi kucyo bita Palmarès ntawe banganya nayo mu bikombe hano mu Rwanda ibikombe za 40 ingahe niba hariya mufite ibikombe bingahe kazo sumuba sinzi n'umubare wabyo champion 21 20 icyamahoro 12 biteranye biteranye ubwo ndavuga ibya hano sinshaka kujya muri 33 na kuko CECAFA ni 3 CECAFA zo ndumva 3 icyo nshaka kuvuga ni kihano ikipe bitanya mukandagira mu kibuga ubuyobozi nta kintu na kimwe budakora abakinnyi barahari Froje abantu batangiye bamupinga ariko ubu ngubu abantu bose amaze kubashyira icyo amaze gushyira icyo bita super group aratsinda icyo nshaka kuvuga hano ni umuntu utsinda gute urwego rw'abafana rurangajwe imbere nabo bita basonga mbere ba Emiri nabo bita ba Kabange habwo ndimo kwemeranywa namwe cyo ntemeranywa namwe niki ubutumwa bubagereho Rujugiro nabandi muhari tuzi ko makipe ikipe bita Lyon Sport igira abafana benshi mu Rwanda ndetse no hanze yano ariko nge nigeze kubona apeli ya Bakabange nabambuye stade Lyon Sport aba gifte 50 apeli ifte 50 kazu nge nigeze kubibona ku mahoro icyo gihe byigeze kubaho 50-50 rei kuzura 50 gice kimwe cya stade na apeli bakagabana Epi abafana bagiye bavugenda batokombera ngo urabona ngo politike ngo y'abanyarwanda ngo ntirimo gutanga umusaruro ngo abanyamahanga so abanyamahanga nibagarutse kazu umugisha ni watanzwe ni kimenyimenya makuru ntanze ya bari za ndani fite nuko sezitaha abanyamahanga barajya hagati y'abarindwe n'umunani muri champion Rwanda bwo yagenda bikonfirimye mapema za umunani mbivuze mu kwezi abasimbura bane kwa mbere hitima champion zaba mu kwezi kwa 9 cyangwa kwa 8 abanyamahanga bazabari hagati y'abarindwe n'umunani abanyamahanga bazaba 12 habanzamo umunani habanzamo hakoreshwa umunani muri makoze cyane icyo nshaka kuvuga niki ariko cyo kurwanje kwazo kubafana na APR 12 bakina bose kwanza natanje 11 mera buranye ni kumwe na kabo 12 baturusha umusaruro ikipe y'igihugu yabirajya muri kandi tugasigara ngo turi kuri 5 urashaka 12 bose bakina 12 nushaka kubatangiza none twebwe ngo ni 12 ngo gutangiza umunani ngo abandi bane ngo bajye muri tribune nimba urumva arabuze umwe n'igihugu imyitozo niba ari umunani niba umunani gusa urumva itima bivuga ngo bane icyo nshaka kuvuga ndavuga ibintu bibiri kuri APR nikomereze njye ku yandi makipe mfite amakuru menshi APR mbisubiremo Bakabange na bane songa mbere ndabanenga muve za tribune mukore mobilisation nyene kongera kubona APR ya Bakazungu Clever yatubwiraga ku maradiyo twese tukavuga tuti nyina mukandagira stade Aperi bigeze kujya afana stade bakubita umurindi stade ukumva igiye kugwa itima ku mahoro hari ya hakurya umurindi wumva kugiye kugwa itima yeah, kuri fan club ya Kicukiro ndugande narebaga match mu 10 muri ya nama ku mahoro match zanyu zose ni mu 10 itima bakubitaga ikidarapo none bakakubita cyacu kintu kikinimba Aperi basigaye bafana nk'abantu bameze nk'abapadiri wagira ngo baje mu muganda wagira ngo wamwaje usonga mbere abafana bagiye ngo bahere mu muganda ariko ni kidarapo bagendaga bahereza kidarapo cyacu bakabigina bagakubita umurindi none bageze amahirwe babona n'iyi surface isigaza ino bande zo kubafasha abafana bapere bafana ko igitego cyagiyemo muhindura imifanire babe APR mushake strategy uburyo bw'imifanire cyakabiri stade mutarayuzura nzahora mba kritika abafana ba equipe cyane ko je none ntabwo ari hanini ntihatoye rwose kazungu niba APR itsinda APR umunsi tukaba tuvuga ko ntamanyanga kibamo reka mbivuge nemenye ubu APR isigaye kitima APR isigaye yari umurambararo uranyubukije nta filimbi kibamo uranyubukije APR nta kintu kibitwa umurozi bukibamo muri bwa champion APR nta bindi bikibamo muri bwa champion taratangira impamvu afana APR batuzura stade niyi muri bwa champion taratangira ngo APR ntishobora gutsinda rwose ngo idafite ngo idafite izo mvugo zaravuzwe turazizi uzi ko ikinyoma kigenda kikabaho ngo ikipe igomba gutsinda hari umuntu uhari
Afande Richard, harukuna maradio twabyukaga twese twasharije tuvuga twese turacurika ikibuga kuri APR kubera amanyanga akorwaga tutishimiraga akorwaga n'umuntu umwe ntabwo ari APR yakorwaga afashe ari kugitike niho bikoraga kugitike nta muntu wabaga mutumye ariko uyu munsi niba APR irimo gutsinda itibye wari umva ari kipe itahiva ngo yibwe ya ibyo bintu cyabyumva kazu induru zivuga kibikibaho niba ikipe itsinda itibye ikipe kabirimo gutanga ibyishimo kanyezo nta kintu na kimwe itarimo gutanga nkuba makuru namenye chairman wa APR ngo yabwiye abakinyejo bishare aravuga ngo iki gikombe cy'ubutware sinyene kumva irindi jambo mu matwi nuko kumva icyo bita igikombe giterura hari mukimurika mukimere yeneye ko ngiterura gutyo igikombe cyose kizakenerwa rageshare urumva iti icyo ari cyo cyose abafana ba APR icyo nshaka kugushoni APR umuntu wabo tuzi kuri uyu kuri iki cyumwe abafana nkari abahita bayaha abakinyi abafana ba APR dukeneye kubona imifanire idasanzwe abafana bari hari ukuntu babasize mu mifanire dukeneye kubona namwe mu vibra mu mifanire yanyu niba mwiga stile ya Man City yo gufana mwerekeyo niba mwiga bya bintu bya Borussia Dortmund niba muzana udushya abakinyi ba APR niba gasoze match ngo bahite bagenda musezeranye ibya birahumba ukazu mubereke icyo bitaraha y'umufana ubushyuhe n'uno tujye tubone Rayon Sports na APR nizijya guhura igihugu kinyeganyega nkabere bya Yanga na Simba Yanga na Simba zijya guhura amatike agashyira kwa gatatu mwaci muri kwe mwaci muri kwe ndekazo cyakwa kabiri dukeneye kubona munyeganyeza stade abafana ba APR bihere kuri iki cyumweru kuri match ya Musanze muri make kazungu match ya Musanze uyitondere kubera iki yitondere Musanze nzi Match kuganira irahari. Ya TV aho. Sawa twagi. Musanze kurwa bona vision. Turi imino. Ubonye vision irahari. Tujye muri murero turi imino.